Yagira shitani shitani nuko nyine mu Rwanda sometimes wajya ngo nago tu respecting imano ariko shitani ni umuntu mwiza kuri action movement ni sura tukunetegira ngo gutyo ge tubona ko yuna kina libyo shitani kuri action na Bulldog yitwa abayobozi ndakubwira ngo dukora cyo bakora ubusa turabaza bakibade gusa nituguza twe tudagurisa wazana so kadabrizwa Ya namati sumba sumbire jiwa minego nyita hope roketi cyangwa guruneri nyita RPG reka mbashimire kandi mbahikaze kuri ni hope media tv ya wabutuye mu burasirazuba bw'u Rwanda iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru ndagushimiye cyane sharp ku bantu bakunda ni hope media tv aba diaspora ndabizungu uyu musani turi kumwe nagaze ko ibihugu bitwegereye nyine ushora kuba ari u Burundi Kongo Tanzania Uganda nagaze ko ari muri diaspora ya reka ngushimire kandi ngo ikaze kuri ni hope media tv wakoze koza tangira wibwira abasani bakurikira ni hope media tv akopa the names nojibu the multi talented dude yeah ek the reformers commander yeah yeah man everybody knows me yeah nojibu tugwaikaze man nanje ndishimye kuba muye namwe kandi byiza n'ibyingenzi kuba twaganira kuri no channel yanyu ya hari yaciye iminsi myinshi cyane nekereza kuba nakoresha Nojibu ikiganiro nkamuzana akagira ikintu abwira abanyarwanda ese Nojibu ageze ku kintu Nojibu ubundi dutangira Nojibu ni muntu ki Nojibu Nojibu ni umuhungu nagarakura cyane aracyari mu rubyiruko ikindi bano mfite talent nyinshi kuko ngiyewe nyina filimi ndarapinga ndarapa rufa apana rapping amulapping yo numuna narangiza urani bindi ndi numu presenter makandi ndi numu entrepreneur kuko riba mfite YouTube channel ubwo naje ndo mu entrepreneur wato none se nibyo nkibyo waruvuze ubundi hari gihe Nojibu wenda umuntu cyumva Nojibu bwa mbere ahita yibaza ati ese Nojibu aturuka he afite ababyeyi ese numwana wa kangahe hari abantu benshi bahita bibaza ese Nojibu ni muntu ki nge ndumwana wavukiye Kicukiro igahanga urumva nge ndumwana wanyuma muri famiye mu rugo turabana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri nuko uvuga ngo uri umwana wanyu mugore ibucura nyine muri makeye nyine wabyumvise ndumwana wanyu hari ahantu wigeze kutubwira ngo wigeze ukora music ese hari nk'akantu gatoya wagaragariza abafana bawe koko ko music wayikoze uyumva ari bora mfite na Bulldog yitwa abayobozi ndakubwira ngo dukora cyo bakora ubusa turabaza bakibade gusa nituguze twe tudagurisa wazana so kadabrizwa kuvuga kuri so gusa kuza iyo usaze turakubabaza icyo uri turakenyegeza cyo kuri tukakenyeganyeza that's ako mani ufite talent ya danje ngiye buri yanjye nkukurikirana nkumva nyine ibiboro ukora biba bifite karite hari abantu bareba ibiboro umuntu abakora nibabihe imbaraga ariko nyine ushingiye ku bintu umbwiye nakoranye na Bulldog nakoze iki n'iki ngiki ni twabyita ko namahirwa bakomeye ahubwo habura iki ko iyo boro yawe itazamutse wenda ngabanyarwanda bayimwe nyine ubanze ubyume twe turakora bya danje ariko sometimes habura ibiceri support ibintu nk'ibyo ngibyo ariko if God wishes manzi ko umuntu wese afite time we cyanjye nikigera itarariza kinyenyeri yanjye yakenyiwe ni mu kirere hari ya walaye ya noneho haru bintu amakuru ngenda mfata ku muhanda buriya nkubajije n'ibya music mbizi neza ko nyine wayikoze ariko ntuyiheruka injiye muri cinema ese kuki wafashe umwanzuro wo kuba wa ha cinema umwanya munini ukawusimbuza muziki umuziki ukawu umwanya mutoya kuko ndakekashiriza igihe kinini utagikora umuziki uri warinjiye mu bintu bya cinema aburiki ubundi baravuga ngo akanyoni katagurutse nikamenya aho bweze ko ngiyewe nakuze nkunda umuziki nkunda filimi kwa turi ku ishuri twakoraga ama theatre urumva runavuze atreka byose mbikorane to ariko ubu ngo muri aka kanya mfoka sinze kuri cinema yaba ari filimi cyangwa comedy kugira ngo nabyo mbikore ubwabyo ku muziki no kuzigiye kinini none na filime kanyikore none then after abakunzi banje banyotewe bahishiwe mu minsi iri imbere ndinza bakubeta n'imizigo ya danje urumva kano no ngiyewe nuko nakwiye ngo ndi the multi talented dude kuvuga ati ngiyewe nabasha kulapa nabasha gukina filimi comedy nabasha nibindi bintu byinshi muri entertainment kunubundi ngende no mu cameraman ya nk'umuntu maze rero kwinjira muri cinema uwenda tuvuge ko ibintu byose bamaze kubinyuramo ubona cinema itaniye he no muziki ntago bitandukanye ko byose n'undi bintu byo kugira ngo uhereze abantu vibe ubashimishe mu bijyanye narare
kumafaranga ibicere ubundi kwanza mbere ko yuri murakora ikintu yugikunda ubanze ukagikora urukundo na passion ufite ibicere biba bizaza tu cyane cyambere nyine tubara business ariko amafaranga ko kwashyira imbere amafaranga za za bro ariko nanone imbere uzayikona ubone nk'umuhungu ari nka USA if God wishes if God wishes nibyo ariko se nanone nago wakora ikintu ugifocusingeho nanyunga uri kubonamo nibyo nyine ugomba kugikora gikunze ariko n'umuntu uteganya ngo kikizanyinjiriza noneho umuntu maze kubicamo hari uburyo wabureba byose uburyo bizakwinjiriza ku muziki kugira ngo mbarabure reka mbabwire noneho nyuma y'imyaka ibiri cyangwa itatu no jibaza bari ku rundi rwego natwe nibyo twifuza hanyuma nk'abana bashaka barabisengiye nk'abana basenga ya hanyuma nk'abana bashaka kwinjira muri ibi bintu hari abari mu ruhando rwa comedy rwa music rwa filime ariko bashaka kubyinjiramo batabisobanukiwe wabagira ihe nawe inama nabakira se ni bakore cyane kandi nyine bageze bahirwa bahige amahirwe barebe abantu nyine baba metre cyane babajyane muri game fresh ikibazo bakunda kugira hari nk'umuntu ubufite impano ariko akabura hana menera ntabwo burahantu menera kuko ubu muri iki gihe hari social media hari Facebook hari WhatsApp hari YouTube hari Instagram hari TikTok hari automatic ibyo byose wakora nagari ngakira bavuga ngo ndatigita kuri radio cyangwa televiziyo umana umuntu wese ufite impano uziyameneye nubwo utafite wenda kamwe uko twe tuzifite cyangwa n'abandi bazifite ushobora gukora ibintu byawe ukabikoresha na phone wapfa kuri phone igira ishusho rigerageza ukaba ufite content nzima ukayikora gutyo bikazarangira waragezeyo nese buri kantu na buri nguni siba fatisha video phone ariko turabazi twarabamenye ariko nanone bari abahungu bari ku rundi rwego nago wafata umwana kiri hasi narundi rwego urugwego rwe urwego bafite nuko bafite ubumenyi mutwa bafite content bakazikora ako bazikoresha iki telefone kandi nyeka ko umuntu wese ubu ngubu yabasha kwa fodinga phone akayigura kuko nubundi phone zirari ngo nizave nizirari wenda bwo zagwishusho rya fake ariko ushaka gukora ibintu bya danger ndubigatangira ari ishusho rya mafuti apfa kuwe ijwi rya ryumvikana kandi nagashoka kagaraho mboga cyegake nicyo gikarenda kikazi ko kimeze ariko bikagenda gute kuko ufite content ano akabikunda ukabana gusupporting umuntu wese ufite impano we nakore paka bigomba kuba kireka wa muntu ucika intege never give up bro and my sisters ya numvishe wenda ngo ufite ibikoresho birahari ko mutere ushobora no kuba ufite cano hanyuma nk'umwana ubu kubonye akavuga ati okay no jibu ndumva we uburyo bimeze nagazangora kugira ngo mbashe kuba nagera kuri papasi yanjye uwo mwana akaba gukeneye yakubona njewe na pito ujya kunda kunyandikira kuri WhatsApp kuko niba na producer na nka filme gutya narakonye n'abarara banze bo badanizo babije n'abandi bose nyine wenda tugenda kwana ama projet cyanawe n'undi wara wese ikintu gihari nge pininga namba yange nyishyiramo tu muri description no kuvuga urushaka kumpamagara ikintu nge mita nkwabwira ndakubwira niba ushaka gukina nyerekano wakinye mbere niba gutarakinya no wenda ngo uje kuri kamo muri team runaka ariko basinyeka n'utuntu wakoze kuri phone ndee ufite imana ufite imana cyane ndakuzana muri team kazu gakora akumva na mana ufite nyina ari kubikunda gusa na mana ufite twatikomeza ukore nimbona wageze ku rwego rwiza uzambwire ngiye nzagushyiramo kuko ari umuntu nakwanga ngo afite imana ukumva aravuga didimanga ukabona nagakora geste za cinema ukavuga ati wowe ni yahuzo mu bigori ariko pete afite imana nago namwe mu mwanya bro mu gice tugezemo mu hagati nyene kongera ukareba mu buhanzi bwawe mu bugeni ongera ushake kapera wongere uhabafana wongere bumve no jibo wa gura bikabije bituma generation.com yangirika karava kwigana ibicandu tubigira kamenyero ma big town ku gifiki twa cobra ubikobwa obla california mu gihe mwipfire ko stamina zirarenze that's how it is bro ako bakintu uri igihanga we wa pirago bikaze bro nose man ubundi ngenja nibaza ikibazo cy'amatsiko ubundi bino boru birekire iki kucyo utabiha umwanya nyine ngo bifocusingeho nyine twese twishime kuko iyo winjiye muri la manu urayumva bya danje wanavuga noneho ko wagiye uhura n'abaprofesiyoneli nka ba Bulldog icyo ni ikintu cya guha kuba wakora cyane nyine ukagira hari abapeti benshi baba bagukumbuye mu muziki aha buri kimwe ngo twiyereke nyine nabo bahe ibyishimo byabo bakeneye Bible says everything that happens in this world happens at the time God chooses ubwo noneho igihe Imana yahise muri kigira ibyo byose mbazabibona noneho rero nyine ko dutinda aho hantu niba Imana yarahisemo ko igomba kugira igihe cyacyo nyine kuba yakugenera igihe ukagikora mu gihe cyacyo sibyo ariko noneho umuziki wawe ugiyemo turabizi kuwurimo ntabwo dukeneye ko Imana iwushyira mu gihe cyacyo wigeze kuwukora icyo gihe noneho kigira nzashininga nyine maze ibintu bigende neza fresh icyo gihe nibwo rero muzamenya ko noneho nkora n'iyo miziki hanyuma nk'abakunzi tugukumbuye mu muziki uradufasha iki
turi 2024 2025 mu kwezi nk'uko wa gatandatu nzarekura EP abantu bose bankurikira ku platform zanje kuri Instagram no Chibo official kuri Facebook Olivier no Chibo urumva kuri YouTube no Chibo official TV kuri TikTok no Chibo official yeah. Okay no Chibo hari movie wigeze gutangira ahashize iyo movie yitwa The Dark World okay nibyo yitwa The Dark World sasa rero iyo movie yageze aho ngaho irahagaraye kuri episode ya kabiri ndakeka hanyuma kuki iyo movie itakomeje ni sine wayisobanuraga kuki yageze aho ngaho igahagara nikomeze kandi abantu bari bayikunze bona ko nyina abantu bayishagarari habuze iki maneka nitugeje tubishya abantu tubabwiza kuri movie kuyikunda ni fresh ni sawa kandi I respect umuntu wese wa kurikira movie ira mu bizagaruka 2025 man ibicerage bigira ngo akabona eh ni bisazi kuko action movie ziragurana byatari kandi ubushyiramo amafaranga menshi kandi no mu Rwanda ducuruza kuri YouTube gusa urumva ari nko hanze du bacuruza ku Netflix nibiki nama bafite na ma website bacurizaho imiziki inako amafilime na Canada ikomeje ari kunyina ugira ukabona capital irimo irabanoya kandi ukabona nago nshaka kubeshya abantu niba ari action movie irimo igisirikare abantu bafite imbunda bafite toni za gisirikare uniform za gisirikare urumva amamodoka bari yatayari ibintu byose aragire ugira ukabona ko bigoranye ariko nago nange nacika intege ko nange ikintu nge niyemeje no kubereka ibintu bya danje bizema to rero umwaka utaha nko mu kwezi kwa kane ira movie tuzayikomeza twa tugeze kuri episode ya gatatu twa dukomeza tuye ku episode ya 10 season ya mbere birarangiye dukomeza season ya kabiri to ya aho ndakunze hanyuma rero mu gutekereza kwanje kuki wahisemo umukinnyi nka shitani ngo ari we muyikorana ni we wabonaga uzayimedita neza cyangwa ni we wagezeho ikintu ngiye ngundira shitani nuko nyine mu Rwanda sometimes wajya ngo nago tu respecting imano ariko shitani ni umuntu mwiza kuri action movie man ni sura tukunetegira ngo gutyo ge tubona ku yuna kina ribyo shitani kuri action movie man ngiye ntemeramo nanyemeje shitani kuri action movie hano mu Rwanda namungira umwaka tero wa mbere kuri action movie okay kuraksiyo kabisa kuraksiyo shitani ni mwiza nka shitani aza kujya muri rwakavukira nka USA ngo bwije kuri ubu ngo abari maraserana abande n'abarambo nabande bose kuko bari kumwe neza gutyo kuri amunika mana a feeling aksiyo kabona kuko ibintu arimo arakora ni ibintu bimurema hanyuma urateganya ko wazana amabandi bari ku rwego rwa shitani cyangwa se wakomezanya aba character ufite oya baramfite nshwa kungira ngo nda nka monster mu gihe abakiri mu Rwanda ko ramuniga nawe no mumenyi nabandi bamenyi bagiye batandukanye barari kabisa kandi ni movie arimo apeti bagruka mu kirere baba basikungufu baba kurobate amwe ni monige twaga muzamiru man much respect kuri muzamiru man wo mujama nararenze kuri kungufu bakoraga ibintu birenze mwita tempo ya ni nkizihe mbogamizi wahuye nazo uri gutegurira movie ya movie mama ni mbogamizi nyine nago zabura mu location urabiza bari bisazi location abari bisazi ni iki doro kuvuga ama props agenda muri action bana abarenze kugira ngo iramye imyenda gisirikare ndumva ari nkita ndatu nimpunta iminsi ibiri kubikodesha byatwe inoti 100,000 byonyine gusa ku myenda gusa ku myenda nimpunta gusa urahema oya narago ari ibiri bikaze tu ariko gira imari ikintu cy'ambere se gutinyisha amafaranga ari twakabaye tuyarekura tugakora ibintu bya danje ahubwo ikintu cy'ambere no kumenya ngo abantu ndimo ndahereza ibintu ndimo ndabahereza ibintu bizima no then bakabireba bagira muri rwo bakabireba wago batabireba ndabwo kwihangana kuko bose kwatanze ikintu kizima produya nyayo ya ira movie yafashe location ya hehe ira movie yakore ahantu bitiru bo ni Rwamagana ya irubona no nyuma tungenda ni Rwamagana mu mugera za Buswahili ni hose pa inkota tuyima turayiga sejo wow hanyuma kuki wafashe umwanzuro wo kujya kuyikorera iburasirazuru Rwamagana hari location nziza amashyamba meza twagomba gukorera mu zira boroka no nidukomeze nandi ma episode ni tuzaje good ya unojiba amasari ari gusa nkaha tugendana gake gake ariko nyine turashaka uburyo twihutisha ikirere cyatangiye guhinduka bihangana bari kureba ariko reka nsoze nkubaza kino kibazo uramutse ufite umukunzi umukunzi umukunda cyane mukundana umufasha kwishura umwishyurira mu rugo ushobora kuba wamufasha mu bushobozi bwawe nyine buraho ngaho hanyuma nyuma akaza kukubwira katwite mu gutwita siwe wamuteye inda we ara akazaje kugusemba baza akakubwira ati ndatwite byabaye gutya nyine bamfata ku ngufu akakumvisha ukuntu nyine atari we byaturutse hari katwite
kandi wamufashaga wumva nyina azakubera umugore uwo mukunzi wawe wakomeza kumufasha cyangwa wahitumureka man ubundi wakubwira ngo urukundo ruravuna kandi ruragora man ubona ko ari umuntu mwizeranaga nta muntu utagira amakosa to wakomeza ukamufasha akora n'undi kwakuberekerara kuva kera wahitumubwira ati komeza inzira zawe nanjye nci zanjye akona ko ari umwana witondaga urumva mana nta muntu utagira amakosa kuko ari nabakobwa n'abataratwise cyangwa ngo byare aho gasakwemo nk'indanga 15 hanyuma sakubwiye ngo byagenze gutya agira ngo yirengere wewe wakomeza ukamufuka singaho cyangwa se nge nakomeza bisaba kureba kure kuko ni wakwemera ko kuzanira umwana ubizi ko nyina umwana atari wa wakamubyarira mu maso umugore mwiza no mugore ubyara mana gusa kugenda uzashaka ushaka umwana ngo kugenda ugashaka umugore wa umukobwa kwemera inda nk'eshanu ngo eshatu ubundi ngo babinagoye ariko ari wajyana muri eshanu nta kintu zirabagira sibyara tukazana uwo ngo wacitswe ndanga rimwe akabyara uwo ngo umwe ariko wenda kabuzi ko ari agakosa kabaye ho mukabana nari bimana byo ngiye mu byukuri sakimara kubikubwira wakomeza kumwishyurira ishuri kwakomeza no kuba wamufasha mana wabikora pfa kubona ko kigukunda ubaye no gutinyuka bwa ati ngiye mbabarira sheri kandi kabuzi ko namice mibi wari umuziho ni ubutwari bukomeye kuko utamwereza nawe ne suwe origani tukikunda abahungu ni uko nawe umushaka kufuta umukunzi ugatera undi mukobwa aho kambwira ati ngiye nanjye naracitswe we naragiye nkano mukabari turasepira igikobwa kinyishinzaho ndiki pa urubo atari ko mbabarira nago nabikoze mbishaka nakaba yakubabara kandi akemera ko uwo mwana wenda giye umukobwa watenda azamukuzanira azamurira kandi mubana kandi ataruwa ubwo nyine reka twumve ko wewe wakomeza ukamufasha ubuzima bugakomeza ukaba wana umukamwana abana uburyo yabyara umukana abana ahubwo njibo turagushimiye ko waje kuri Ni Hope Media TV nanjye ndabashimiye cyane kandi nibyo agaciro kuganira namwe kandi mukomeze mukore uko bizagenda kose bizagenda neza kandi mane iki cyose nizera ko Allah yashatse gutanga umugisha ibintu biba ikintu cyambe no kudacika intege abadukurikira mwese mana ibaho umugisha God bless you.